Leonsi muri inama kandi ministri w'intebe Dr Edouard Ngirente yagaragaje ishusho y'ubukungu bw'igihugu muri imyaka 7 ishize. Nibyo koko ministri w'intebe Dr Edouard Ngirente yavuze ko nubwo isi muri rusange n'u Rwanda by'umwihariko byahuye n'ibizazane byahungabanyije ubukungu bitaburije ko ubukungu bw'u Rwanda buzamuka ku gipimo cya 6.9% muri iyi myaka 7. Jean Claude Mutiyezu arakomeza. Ubwo ministri w'intebe Dr Edouard Ngirente yagaragazaga imaze kugerwaho muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere NST1 ikubiyemo ibikorwa bya guverinoma kuva 2017 kugera 2024, yasobanuriye abitabiriye inama y'igihugu y'umushyikirano ko igihugu cyakoze amavugururwa harimo nayo imisoro kugira ngo ubukungu buzahuke. Ubukungu bwacu bwakomeje kwiyongera ku kigero gishimishije ku buryo kiri cyabaye ku mpuzandengo ya 6.9% ku mwaka kuva mu mwaka 2017 kugeza mu gihembwe cya 3 cy'umwaka ushize. Kwa Perezida wa Afurika ku rwego rw'igihugu hajya afatwa ingamba nyinshi cyane zirimo imishinga ikorerwa y'amajyambere ajya ku baturage ndetse n'izindi ngamba zituma ubukungu bw'u Rwanda butera imbere. Zimwe muri zo nk'uko mwari mwabyemera abanyarwanda nyako wa Perezida wa Afurika harimo guteza imbere imibereho myiza y'abaturage, kubungabunga ubukungu, ariko harimo no kuvugurura itangwa ry'imisoro ndetse n'amafaranga abaturage batanga mu rwego rw'inzego zibanze. Ibyo ro byarakozwe kwari kugira ngo imisoro itangwe neza itaba muziko ku banyarwanda, ariko bidakuye ko imisoro igomba kwinjizwa kandi imibare igaragaranye ko abaperezida Afurika nagira ngo mbwire abanyarwanda ko muri iyi myaka 7 ishize imisoro y'u Rwanda twinjiza yikubye inshuro ebyiri ku buryo urwo ruhare rwa muri budget y'igihugu rwagaragaye rutuma na budget yacu uvuye muri 2017 kugeza uyu munsi yikubye inshuro ebyiri. Usibye amavugurura mu misoro, ministri w'intebe yashimangiye ko hanakozwe byinshi bigamije kuzamura umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi, aho ifumbire mva Uganda ikoreshwa yavuye ku 32 igera ku 70 kuri hegitari. Ibinajyana na gahunda yo gutuburira imbuto imbere mu gihugu yatumye hazigamwa miliyari 4 yatangwaga mu kugura imbuto hanze. Ubuso bwuhirwa nabwo bwavuye kuri hegitari 48 zigera kuri hegitari 71. Umukamo w'amata wavuye kuri litiro 77 ubugeze kuri litiro zisaga miliyoni ku mwaka. Usibye inganda nshya 10 zubatswe muri iyi myaka 7 zikanatanga imirimo mishya ku bagera kuri miliyoni 1.4. Ministri w'intebe yasobanuye ko ibikorwa remezo cyane cyane by'imihanda nabyo byagize uruhare rugaragara mu iterambere ry'igihugu muri iyi myaka 7. Hubatswe imihanda ya kaburimbo ihuza uturere dutandukanye ifite uburebure bwa kilometero 1,600. Muri iyo mihanda rero ingenzi abanyarwanda barayizi kuko niyo yagiye igabanya ubwigunge ikoroshya ubuhahirane, harimo nk'umuhanda wabase Rukoma Nyagatare, Kagitumba Kayonza Rusumo, Ngoma Bugesera Nyanza, Huye Kibeho n'umuhanda wa Pindura Bweyeye. Iyo ni imihanda yashyizwemo kaburimbo, ndetse hari n'imihanda ifite ibirometero birenga 337 yakozwe mu mujyi wa Kigali. Mujyi wa Kigali batemberamo no ku mihanda ya kaburimbo nayo iyongereye muri iki gihe cy'imyaka 7. Urwo rw'ubwikorezi narwo rwateye intambwe igaragara kuko hamaze kugurwa imodoka nini 200 zitezweho gukemura ikibazo cy'abagenzi mu mujyi wa Kigali no mu ntara, hakaba hategerejwe izindi 100 mu kwezi gutaha. Mu burezi hubatswe ibyumba by'amashuri bishya 2027, naho mu buzima hubakwa ibitaro bishya 6 n'ibigo nderabuzima 12. Sosiyete ya RwandaTV nayo yakomeje kwagura ibyerekezo iganamo bituma umubare w'abagendera u Rwanda uva ku 1,521 muri 2021 bagera kuri 1,144 mu mwaka 2023. Ministri w'intebe yasobanuye ko ibitaragezweho muri iyi myaka 7 mu nzego zitandukanye nabyo byatekerejweho mu bihe biri imbere. Dushingiye ku cyerekezo cya 2050 kigamije gukomeza kuzamura ubukungu bw'igihugu no guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda, bimwe by'ingenzi bizibandwaho harimo kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi hagamijwe kwihaza mu biribwa no gusagurira amasoko. Icyo ngicyo urugendo rurakomeje ko ntituragera aho twifuza. Guharimo kandi guhanga imirimo mishyashya nk'uko nabivuze izatuma urubyiruko rwacu rukomeza kugenda rubona akazi. Hakabamo kongera inganda n'umusaruro wazo kuko inganda nyinshi dufite harimo izidakora 100% uko zikwiye. Kongera inganda umubare wazo ni byiza, ariko kongera umusaruro kikaba ikindi. Hanyuma kandi hazaho gukomeza guteza imbere ubuvuzi no kugeza ku baturarwanda ibikorwa remezo bigezweho nabyo bizakomeza. Gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere yatangiye mu mwaka 2017 ikazasozwa muri 2024, ikubiyemo ingeri 3 zirimo ubukungu, imibereho myiza n'imiyoborere myiza. Intego ikaba ari uko buri rwego
ruba kwisonga mu gutuma umuturage atera imbere. Jean-Claude Mutuyezu, Ikigali.